Iri ni itangazo rigenewe abagore. Ndagira ngo mbwire umugore, buri mugore wese, ko nta gushidikanya, igihe wafashe impano iturutse ku mugabo wundi ndetse ukamuha umwanya rwose, kugira ngo waciye umugabo wawe inyuma, kuko uba wakoze ibyo amarangamutima yagutegeka. Kabone n'aho wafata undi mugabo ukamuha umwanya mu buzima bwawe, akabona nk'aho afite icyicaro mu buzima bwawe, erega burya ngo nabwo uba wawuciye inyuma umugabo wawe w'isezerano. Kabone n'aho yakugurira irindazi rimwe, burya kuko n'Imana iturutse ku wundi mugabo, na burya nabwo ngo uba wamuciye inyuma, nta gushidikanya rwose. Ibyo nagira ngo mbibabwire ko ubwo ibyo mukora byose muba mwaciye abagabo babo inyuma. Kabone naho yaguha impano umugabo wawe atabizi, burya ngo uba wamuciye inyuma, sibyo sha? Nagira ngo mbabwire rwose mwisubireho, mujye mufata impano muzi ko muzazishyura, kuko umuntu wakuguriye inkoko burya wamuha byose akakubona.